Reka tubasuhuze kandi tubashimira mwese abadukurikira muri hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye ku migabane itandukanye cyane cyane mwe mwumva ururimi rw'ikinyarwanda kuko ari rwo rurimi tuvuga. Ni kwihumure TV. Reka nshimire ababanye natwe mu bihe byatambutse abamaze gukora subscribe ku channel yacu Ihumure TV muhabwa umugisha n'Imana. Hanyuma nawe utarayikora uyikoze kugira ngo bwibuze dusangire byinshi tubagezaho muhabwa umugisha kubwo gutekereza gufatanya natwe. Hanyuma kandi urabona inzogera ku ruhande nayo uyikandeho kugira ngo noneho uje ubonera makuru kugiye cyangwa se ibiganiro kugiye igihe tubikugerezaho. Sibyo gusa rero, niba ukunze ibiganiro tukugezaho ukande like, hanyuma kandi uduhe ibitekerezo nshuti yanjye, duhe ibitekerezo hasi muri comment. Niba ari ijambo ry'Imana wandike amen, cyangwa se niba wagaye uvuga uti ndagaye, niba wishimye uvuga uti ndashimye, biba byiza kandi nanone. Hanyuma kandi niba hari ikibazo wifuza kubaza turagusubiza kugira ngo urusheho gusobanukirwa byinshi kubyo tukugezaho. Hanyuma inkunga ikomeye tugusaba no gusangiza benshi ubutumwa tubagezaho cyangwa se ibiganiro tubagezaho. Akihumure TV tubagezaho ijambo ry'Imana, bakoze Imana batandukanye babwirize ijambo ry'Imana. Akenshi iyo tujya kuri YouTube harugo tuba tugiye mu bintu bitunezeza, entertainment, comedy n'ibindi byose bishobora gutuma twishima twumva turuhutse mutwe cyangwa tugasika, ko none hari umwanya nanone ukeneye kugira ngo ubugingo bwawe bwakire amagambo y'Ihumure. Bibiliya ivuga iki ku buzima bwanjye? Bibiliya ivuga iki ku mibereho yanjye? Ese Bibiliya ivuga iki ku buhanuzi ngenda nakira buri munsi? Bibiliya ivuga iki ku buzima bwanjye nyuramo cyangwa se mu byo ndimo ndacamo muri iki gihe? Ugenda byibisobanukirwa ugeze ku Ihumure TV. Imana ibahe umugisha rero kandi Imana ibagirire neza, ntimubure gukomeza kubana natwe no gusangira natwe byinshi tubagezaho. Ni karibu noneho kugira ngo tuze gusangira ikiganiro twateguriye uyu munsi. Muze kwikubita hasi nimutabikora n'urupfu ngo aba bagabo bari bafite ubumana muri bo muri iki gihe kigoye mwaba Kristo, yemwe mwabaririmbyi mwe, yemwe mwabadiyakoni mwe, yemwe bantu mu nyumba muri iyi minsi igoye Banyarwanda, yemwe abanteze amatwi, birasaba abantu bafite ubumana muri bo. Iyi minsi ni iminsi igoye, birasaba kuba ufite Imana muri wowe. Nibitabi byo uzemera kubarara ngo aba bagabo baramuhindukirira baramubwira ngo umva mwami, wikwirirwa utubaza ngo ninde watubwiye, ninde nawe? Baramusubiza ngo nta mpamvu nimwe yo kugusubiza iryo jambo, nta mpamvu nimwe yo kugira ikindi tukubwira. Niba ari byo Imana yacu ibasha kudukiza. Mwumve icyo Imana icisha mu muhanuzi wayo muri iki gitondo. Hari ibyo kurya, ijuru ryatetse, reka mbabwire ngo bon appétit. Imana ibahe umugisha. Turagushimiye Kristo, wewe wera utwongereye aya mahirwe yo kuramuka. Abaririmbyi nibo baririmbye baravuga ngo n'abataragize ayo mahirwe yo kuramuka nabo si ku bwabo, kuko nta wanga kuramuka. Bivuze ngo buri muntu wese aya mahirwe yarayakeneye, ariko harimo abatayabonye, harimo abatayakandagiyemo kandi bayifuzaga. Twebwe rero uyagejejemo turabigushimiye, reka tuyabyaze umusaruro kuri uyu munsi. Kandi umusaruro wose turi bubyaza aya mahirwe ubwo kukubaha cyangwa se habonekemo ibyo kukubahisha. Njye wicaye hano, imbaraga z'Imana na mwuka wera babane nanjye, nkuko wabwiye Mose ngo uzajya ubana n'akanwa ke umwigisha ibyo avuga. Reka nanjye marayika ushinzwe ivugabutumwa abane nanjye, kugira ngo hatagira ijambo na rimwe rigwa hasi. Mwuka wera yegere aba bantu, abari kure n'abari hafi, asobanurire ijambo kuruta uko nashyiraho ubwenge bwanjye n'ubuhanga. Urakoze ko ugiye kudufasha mu izina rya Yesu, amen. Dufite ijambo rivuga ngo nta mpamvu. Turasoma Danyeli ibice ni bitatu, mu nkundire duhere kuri uyu murongo wa 15. Nifuza ko duhera kuri 13 ariko yaba baye menshi. Reka rero ntacyo duhere hano kuri 15. Haravuze ngo Danyeli ibice bitatu 15, haravuze ngo nuko none, cyangwa se reka duhere hejuru nacyo. Haravuze ngo nuko Nebukadinezari ararakara cyane,
ategeka ko bamuzanira Saduraka Meshake na Abednego nuko barabamushyira babashyira umwami Nebukadinezari arabakabukana aravuga ati mbese Saduraka na Meshake na Abednego nimwe mwabyitumye kudakorera imana zanjye no kutaramya igishushanyo kizahabu nakoze 15 nuko noneho nimwumva amajwi y'amasambuka n'imyirongi ninanga nisambuka namabubura namakondera nibintu by'ubwoko bwose bivuga mukemera kubarara hasi mukaramya igishushanyo nakoze ni byiza ariko nimutakiramya ako kanya murajugunywa mu itanura ry'umuriro ugurumana mbese imana iri bubakiza amaboko yanjye niyihe 16 Saduraka Meshake na Abednego basubiza umwami bati Nebukadinezar nta mpamvu aho niho nashakaga Saduraka na Meshake na Abednego basubiza umwami bati Nebukadinezar nta mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo niba ari ibyo imana yacu dukorera ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana kandi izadukiza ukuboko kwawe nyagasani ariko naho itadukiza nyagasani umenye ko tutari bukorere imana zawe habe no kuramya igishushanyo kizahabu wakoze munkundire subiremo uyu murongo waho wa 16 niho nshaka cyane ubundi aravuze ngo Saduraka na Meshake na Abednego basubiza umwami bati Nebukadinezar nta mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo imana itugirire neza cyane iri ni ryo jambo ni wa mutwe w'ijambo mfite uvuga ngo nta mpamvu umbwirire Satani n'abadayimoni barimo bakwereka kupfuye kw'ibintu birangiye kubuzima buhagaze bakubwira ko nutaraguza utazabaho bakubwira ko nutajya mu bapfumu utazabaho bakubwira ko nudasamba nuzaseba bakubwira ko nutemera kuryamana n'uwo muyobozi mukorana mu kazi bazakwirukana unkundire ahantu uri umwaza abadayimoni ubabwire ngo nta mpamvu aba n'abagabo batatu ntago ndibuze kuza gusobanura igitabo cya Danieli niba haba ibitabo bikomera mu busobanuzi n'iki gitabo kandi buri umwe wese asobanura igitabo cya Danieli ukwe bitewe naho yigiye bitewe n'uwamwigishije cyangwa se bitewe n'uko abyumva cyangwa uko umwuka w'Imana amusobanurira amwigisha ariko nge ndashaka kuvuga kuri aba bagabo batatu aba n'abagabo batatu bajyanywe i Babuloni bajya kubayo bigishwa imihango yaho bategurwa nk'abantu bazaba bamwe mu bayobozi kugira ngo ubu umuyobozi ntabwo ubyuka mu gitondo ngo uvuge ngo uyu munsi ndayobora kugira ngo ubwirize ntabwo byagukundira kubyuka mu gitondo warangiza ukaza ukavuga ngo nje kubyonyine gusa uzanabikinishe uzamuke uze tedemir uzamuke uze kuri radio mu gitondo na bibiliya yawe nubwo uri umuhanga uze hano kuri radio umucyuba bwire ngo nje kubwiriza ndakurahiye nta n'uwakureba nirihumye kuko ibi birategurwa kuba umuyobozi birategurwa kugira uhagarara birategurwa
kugira ngo uve ku rwego ugere ku rundi birategurwa. Aba bana rero b'abahungu bari muri bamwe bateguwe kuba abayobozi bo muri iki gihugu cy'i Babuloni. Ariko buriya nta muntu n'umwe ubaho utagira abanzi, nta muntu n'umwe ubaho Satani adatega umutego, nta muntu n'umwe wari wagera aho Satani atarasa umwami. Muri iyi mirimo yabo, muri iri tegurwa ryabo, muri uku gukora kwabo, babinyangamugayo bakorera ima, bakorera umwami ndetse n'Imana, birinda ibizira, ntibagendera mu ngeso z'abantu b'i Babuloni, ntibagendera mu ngeso zabo, ntibakora ibyo bakoraga, ntibasenga ibigirwamana nk'uko babisengaga, ntibanywa ibisindisha nk'uko babinywaga, ntibasambana n'abakobwa b'i Babuloni nk'uko abandi basambanaga nabo. Aba bagabo bababizerwa ndetse n'umwami arabakunda, n'abantu bamwe na bamwe, ko nta muntu ukundwa na bose, barabizera barabakunda. Ariko bamwe mu bo bakoranaga, bamwe mu bo babanaga, bamwe mu bo bakoraga akazi kamwe, babagirira ishyari, ishyari rirazamuka, babashakira ikirego babarega barakibura, babashakira inzira banyuramo kugira ngo umwami abarakarire, inzira barayibu. Abantu rero n'abahanga, ngo umuntu umwe yigeze ajya kwigira umubatizo, aragenda ariga, ngo igihe kimwe bari kubazwa, padiri aramubaza ngo ariko wa mugabo umuntu ni iki? Undi ngo aramureba, aramwitegereza, aramubwira ngo padi, umuntu ni umuntu uzamubara umubonye. Nshuti yanjye, umuntu ni umuntu, ushobora kwiga umuntu ngo uzamumenye. Umuntu ni umuntu nyine, umubara ari uko uhuye nawe. Aba bagabo babana n'aba bantu b'i Babuloni, bagendana nabo, bakorana nabo, akazi kabo baragatunganya, ariko aba bantu b'i Babuloni babagirira ishyari. Ntibanezezwa n'uko barimo bakora, ntibanezezwa n'uko barimo bashyigikira igihugu cyabo. Meshake, Saduraka na Abedenego bakora, abandi bakabona umwami ariho arabakunda, bakabona bafite igikundiro, batangira kubagambanira, nama tugakorwa, ngizi imbuga za WhatsApp, ngaho kuri Facebook, ngaho bahurira ku mbuga runaka, ngaho bahurira mu tubari runaka, bakagina runaka, bariya bagabo twabashyira hasi, bariya bantu twababona badutse, ngo bazabura ikirego babaregeje. Ndi ku ijambo rimwe rivuga ngo nta mpamvu, mama nta mpamvu, babura ikirego babareka, ngo baza kwegera umwami, baramubwira ngo turumva dufite igitekerezo, uri umugabo wo kubaho, uri umugabo uzi gufata ibyemezo, uri umugabo wubashywe, abayobozi bawe b'intara turakuba, twebwe abaminisita uyoboye turakuba, abagaba b'ingabo zawe turakuba. None turifuza kuguha icyubahiro, turifuza kuguha ikuzo, turifuza ko wakwamamara abantu bakakumenya. Arababaza ngo nabikora gute? Baramubwira ngo turifuza kurema igishushanyo, bakuremera igishushanyo. Ntabwo ndi buze kuvuga ibyari byo bikoze iki gishushanyo cyiza habu. Hanyuma abantu bose ntibagira Imana basenga, ntibagira uwundi mwami basaba, abantu bose iki gishushanyo kijyanwe muri stade runaka, kijyanwe ahantu runaka hateganyijwe. Abantu bose, abagabo n'abagore,
abasore n'abakobwa abakomeye n'abana n'aboroye abize n'abatari bose bateranire hamwe nibamara kuhagera umuntu wese aze kubararira igishushanyo cyawe wakoze kubera iyi mpamvu icyubahiro cyawe kikugarukire mu by'ukuri ntabwo bashakaga guha umwami icyubahiro ntabwo bashakaga guha umwami kumwereka ko akomeye barimo barwanya imana n'umurimo w'imana n'abantu b'imana ngo umwami arabyumva arababwira ngo yego iyo nza kubagira kera ko uyu munsi mba ndi ku rwego ruruta urwo ndiho uri umwami ahandi uba ukeneye kugera ni he ngo ategeka ko barema iki gishushanyo barakirema kiruzura amatangazo aratangwa niba hari hariho amaradiyo icyo gihe arabivuga baririmba igishushanyo umwami yakoze bacyita izina bafata sampo zacyo bazishyira ku mihanda itandukanye mu masite atandukanye amafoto yacyo bayakwiza ku ma Facebook batanga itegeko baravuga ngo umunsi uyu n'uyu inkoko niyo ngoma abava mu ntara zitandukanye abaturuka kure murasabwa kuza mbere ibyo kurya n'ibyo kunywa birahari umwami afite umunsi mukuru ese mwubaha umwami wanyu ese mukunda umwami wanyu niba mumukunda mugomba gushyira mu bikorwa itegeko rye bose baraza ariko bari bakenewe mu by'ukuri ni Meshake Saduraka na Abedenego n'imana ye abantu bashaka kureba Meshake Saduraka na Abedenego n'imana ye abantu bashaka kureba imana yawe bazayibona yagutabaye bazayibona yahinduye amateka bazayibona wabyutse kuri icyo gitabo bazayibona ujyana n'umugabo wawe gusenga bazayibona abana bawe bakijijwe bazayibona abantu bose aba bantu bamwe muri aba bifuzaga kureba iyo mana Meshake na Saduraka basenga ngo igishushanyo bagishyiraho habaho itegeko rimwe gusa rivuga ngo umuntu wese utari bwubarare agomba gutabwa mu itanura ry'umuriro itanura bararicana bararyenyegeza Meshake Saduraka na Abedenego bareba ntabwo nzi niba barabonye umwanya wo gusenga aho bari basengeraga mu mutima Bibiliya ntivuga niba Imana yaravuganye nabo ntivuga niba hari umuhanuzi bagiyeho ngo babaze ntabwo ibitubwira ayiwe itanura bararyenyegeza baravuga ngo isaha yo kubarara yo gukora icyo umwami yategetse n'iyi aba bagome amaso yabo ntabwo yarebaga igishushanyo bamanuraga umutwe ariko ijisho rimwe rireba mu bantu babwira abantu bati mwebwe kamera zose muzishyira kuri Meshake na Saduraka na Abedenego none turashaka kureba imana ye umva mu bihe byiza cyangwa mu bihe bibi nta mpamvu mana ishimwe ngo amasambuka aravuga inanga ziravuga amabubura aravuga ibintu byinshi birasakuza ngo abantu benshi baramanuka bamwe bikubita hasi abandi bararambarara abandi bamanura umutwe ngo aba bagabo uko ari batatu basigara bahagaze ngo ba abantu banyiri ibirego reka mbabwire
hari abantu bazi kuvuga bakavuga ibiriho n'ibitariho, hari abantu bazi gutanga makuru, hari abantu bazi gucobekerereza abo tubana nabo mu murimo, abo tugendana nabo mu murimo, abo tubana nabo, bamwe dufite amatitira amwe, bamwe turasengana, bamwe nabo twagiye twimika, ariko hari abantu bazi gutanga amakuru batariko buriya runaka nibigenda gutya murabona atazaba turuse. Erega nta warwanya umugambi w'Imana uko wabigenza kose, inzira yose waca ahantu hose wanyura umugambi w'Imana uzasohora. Icyo wakora cyose, amagambo yose wavuga kuri nyirarunaka, uko wasebya nyirarunaka, ariko umugambi Imana imufiteho uzasohora. Iyamurinze cya gihe izamurinda n'uyu munsi, iyabanye nawe cya gihe izabana nawe n'uyu munsi. Twihute ngo ibyo byose birasakuza, abantu bose bikubita hasi. Aba bagabo uko ari batatu, Meshaka, Saduraka na Abedenego, basigara bahagaze ngo ba bantu bazi kuvuga, ba bantu batanga amakuru, ba bantu bazi gucobekerereza, ba bandi batunzwe n'umunwa, ngo baragenda basanga umwami baramubwira ati sibyo twakubwiye ko aba bantu badakorera Imana, sibyo twakubwiye ko aba bantu batuba batakuba, sibyo twakubwiye ko aba bantu wakujije batakwemera. Reba ibyabaye, basigaye bahagaze ngo umwami azabiranywa n'uburakari kuko bamwambuye icyubahiro, ngo aragenda asanga Meshaka, Saduraka na Abedenego, ngo arababaza ngo niko Meshaka, Saduraka na Abedenego, ninde muntu wabashutse, ninde muntu wababwiye ngo mungomere, ninde muntu wababujije kunyuba, nimumbwire ninde. Ndashaka kuvugana n'abantu muri iyi minsi, amasambuka, amabubura atumye abantu bava mu murongo w'Imana, amabubura yitwa ubusinzi, amabubura yitwa ubusambanyi, amabubura yitwa inzoga atumye abantu bubarara, amabubura atumye abantu bava mu nzira y'Ima, amabubura yitwa amafaranga atumye abantu bubarara bata umurongo, abahanuraga ntibagihanura, ababwirizaga ntibakibwiriza, abakoreraga Imana kubera amabubura ntibakiyikorera. Ngo arabasanga arababaza ngo nimumbwire, ninde muntu wabategetse, ninde muntu wababwiye ngo mungambanire, mukanga kubararira igishushanyo cyanjye? Arababwira ngo mbahaye amahirwe amwe gusa, nimwongera kumva amabubura n'amasambuka asakuje, nimutubarara hariho itegeko rimwe gusa rivuga ngo ni ugupfa. Dufite ikibazo muri iyi minsi, abantu benshi amabubura atumye bata ingo zabo. Dufite ikibazo muri iyi minsi, amabubura yo kujya mu mahanga atumye abantu bata umuhamagaro, amabubura wahuriye nayo mu kazi yitwa direkiteri wa atumye usenya urugo, ariko mu mugambi w'Imana, Imana ikwinjiza muri ako kazi kwari ukugira ngo uyiheshe icyubahiro nka Meshaka na Saduraka na Abedenego. Ndatekereza ko mwuka w'Imana aza kugusobanurira kuruta ukonza kubisobanura. Arababwira ngo nimwuza kumva amasambuka n'inanga n'amakondera ndetse n'amabubura byongeye kuvuga, mbahaye amahirwe, muze kwikubita hasi, nimutabikora n'urupfu.
ngo aba bagabo bari bafite ubumana muri bo muri iki gihe kigoye mwaba Kristo mwe yemwe mwabaririmbyi mwe yemwe mwabadiakoni mwe yemwe bantu mu nyumba muri iyi minsi igoye banyarwanda yemwe abaneza amatwi birasaba abantu bafite ubumana muri bo iyi minsi ni iminsi igoye birasaba kuba ufite imana muri wowe nibitabi byo uzemera kubarara ngo aba bagabo baramuhindukirira baramubwira ngo umva mwami wikwirirwa utubaza ngo ninde watubwiye ninde nawe baramusubiza ngo nta mpamvu nimwe yo kugusubiza iryo jambo nta mpamvu nimwe yo kugira ikindi tukubwira niba ari byo imana yacu ibasha kudukiza nta mpamvu yo kuva mu bintu by'imana nta mpamvu yo kureka gusenga nta mpamvu yo guhagarika gusura abarwayi nta mpamvu ikujyana gusambana nta mpamvu ituma unywa inzoga nta mpamvu ituma wikinisha nta mpamvu igukura mu gakiza nta mpamvu bwira uwo muntu ngo nta mpamvu nta mpamvu ituma usenya urugo rwawe nta mpamvu nayo nta mpamvu nimwe mbona baramubwira ngo nta mpamvu mama nta mpamvu wiva mu rugo rwawe intambara nizireke gukura mu rugo rwawe yewe wa musore we nta mpamvu ituma ujya mu kabari kuba abandi bagiye ibyo ntago bikureba nta mpamvu kuba pasiteri atagusuye mu rugo iwawe ntabwo ariyo mpamvu ituma uva mu rusengero udusozi twose ni Nyarusange baramusubiza ngo nta mpamvu pasitoro we nta mpamvu yakureka umurimo w'Imana hariya nibidakunda ahandi bizakunda nta mpamvu humura baramubwira ngo umva mwami tukubwire amasambuka yavuga cyangwa atavuga itanura ry'umuriro baryenyegeza cyangwa bataryenyegeza nta mpamvu nimwe yo kugusubiza iryo jambo wanyeganyeje uwo muntu ukamubwira ngo komera nta mpamvu nta mpamvu nta mpamvu ntayo Mana ishimwe nta mpamvu yo gusubira inyuma nta mpamvu yo kongera kujya kurara mu kabari nta mpamvu yo kuva mu byizerwa nta mpamvu yo kudakorera imana nta mpamvu ntayo nta mpamvu ikubuza gutanga icyacumi nta mpamvu ikubuza gutanga amaturo nta mpamvu oya wireba impamvu z'abandi hari impamvu abandi bubarara hari impamvu abandi bemera kujya kuraguza hari impamvu abandi bemera ko abo bakobwa mugendana bemera kurara ku gasozi bakarara babateza abagabo ariko wowe nta mpamvu kuri wowe unyumva muri iki gitondo Imana yantumye ngo nkubwire ngo nta mpamvu nimunyumve mw'abantu umwe munteze amatwi nta mpamvu ntayo uzitwaza baramubwira ngo nta mpamvu nimwe fatira uwo muntu muri kumwe umubwire ngo nta mpamvu niki gitumye usubiye inyuma niki gitumye uretse imana niki gitumye uvuye mu gakiza n'ubukene warahombye ibintu byaranze nta mpamvu niki gitumye uhagaritse umuhamagaro
kera wajya gufasha itorero ryawe mukishiraho musengera uyu munsi warabihagaritse ngo pasteri ntansura ntampamagara ntampamu baramusubiza ngo umva mwami tukubwire ntampamvu nimwe yo kugusubiza iri jambo niba ari byo imana dukorera imana yaduhamagaye niba ari byo imana yacu Hallelujah! Niba ari byo iyi mana tuvuga ibasha mbwirira uwo muntu ngo ibasha ibasha kudukiza ibasha guhindura amateka ibasha guhindura ubuzima ibasha kugira ibyirangiza ibasha kugira ibyikuraho ibasha guhindura ubuzima bwa nta mpamvu nemwe ituma tugusubiza iryo jambo ariko wavuze ngo amena nta mpamvu ituma usubira inyuma ntayo niba ari byo imana yacu dukorera ibasha kudukiza